kuri ntimuzadusebye ntihazagira umukobwa utaha cyangwa se ngo agire ikibazo apfa n'umugabo cyerekeranye no guteka mujye mufungura umurimbo TV ko nta bigoye bakunzi bacu mujye muteka muteke neza murye neza ibintu byoroshye kandi rwose bitagoye imiteja ntabwo ihenda karoti ntabwo zihenda umuceri w'ubugomba kuwurya uko byagenda kose Ikaze mwese bakunzi ba Umurimbo TV bakunzi bacu bantu duhoza ku mutima bantu muduhoza ku mutima tubahaye ikaze mu gikoni ya gahunda yo gukomeza twigishanya guteka hanyuma rero ni ku Umurimbo TV nanjye ni Sauda muri kumwe aho turiho ni mu gikoni murabibona tugiye gutangira guteka uyu munsi nabateguriye ko tugiye kwiga guteka umuceri. Umuceri nababwiye ko ni uburyo bwinshi umuntu atekamo umuceri. Umuceri ni ikiribwa abantu gikunditse cyangwa se kinaribwa n'abantu benshi ku isi yaba hano mu Rwanda ndetse no mu mahanga. Uburyo bwiza rero ni ukumenya guteka ibiryo ku buryo biba biryoshye ku buryo igihe cyose udahora urya ikintu mu buryo bumwe cyangwa se gitetse mu buryo bumwe. Ni nayo mpamvu rero ndahangaha abakunzi b'Umurimbo TV murabizi hari ibyo twagiye dutekana mbere hose hari uburyo bumwe twagiye dutekamo umuceri ubu turagarutse rero tugiye guteka ubundi buryo tugiye kubereka ubundi buryo tugiye gukoramo uyu muceri tugiye kuwutekamo amaso rero yanyu abe hafi tugiye gutangira iyi safuriya yumutse nyine nashyizeho nkashyiramo amavuta make rwose navuga nk'amagarama yewe simbabeshye ntabwo namenye uko mbibara ariko urabona wenda ufashe nk'igice cya kinusu igice kinusu ukagikatamo kabiri ukayagabanyamo kabiri nayo mavuta nshyizemo turatangira tudatinze ngira ngo iyi ni imiteja abantu benshi murayizi Teza turashyiramo na karoti umuriro utari mwinshi cyane ukavanga kubibona gutya tugashyiramo ibitunguru ufata ibitunguru bibiri ukabikata ibitunguru byiza binini byeze gusa ntabwo ubishyiramo ibingibi by'imiteja na karoti byabanje gutya urayawushyiramo ukabigaragura gatoya kwa kundi biba bitangiye kuvamo ya mazi yo kubyoza amwe yabyo nyine ugahita ushyiramo n'ibitunguru
ngira ngo murabibona rero urakomeza ukavanga kugeza aho ubona ko bino bintu byose bihiye kandi byahinduye ibara ibara ryo gushya nyina ugahita ufata gatugurusubu gake ukagashyiramo ugakomeza ukivanga vangira nabyo Kifatira cyakirumo cyacu rero dukunze gukoresha ibirungo bibaho by'ubwoko bwinshi butandukanye ariko nkurikije ubushakashatsi nakoze nasanze iki kirungo kitwa simba mbiri ni nayo mpamvu utakisanga henshi cyane nicyo kirungo kitarimo ibintu bon nubwo nacyo ari cyo mu ruganda njye ntakunda ibintu byo mu ruganda yego ariko nicyo kintu cyabaye nyine kitagiye bashyiramo ibintu by'amapirate buri kintu ubona bagendagura buri kanya bagindura buri kenshi usanga ni nako bagenda bongeramo bya bintu by'ama product ashobora no kuba ari mabi agira ingaruka ku buzima bwacu simba mbiri rero ni kirungo kiza usibye no kuryoha dere simba mbiri ngiye nge urumva mfite kano gapaki Mfite kano gapaki gatoya hari na ya yindi yo mu gikopo kinini rero nubwo nyikunda ariko sinkunda kuyikoresha kenshi cyane nyikoresha rimwe na rimwe bitewe n'ibiryo ngiye guteka ibyo ari byo aha rero muri umuceri wacu tugiye guteka umunsi nkuko mubibona ndakoreshamo na kasimba mbiri okay wenda reka ne kushiramo kaka kose ariko ushyiramo kabisa ku buryo kagera nk'igice Matume cha kabiri nyuma yuko byose bimaze gushya ahita mfata amazi nkasukamo hano amazi nka litiro vuze litiro rawo no igice cya litiro sorry aha ubwo ngiye guteka umuceri ikiro cy'umuceri upimisha ngiye bakino iki gikombe mubona inshuro imwe ipima inusu hanyuma nkashyiramo inshuro ebyiri narangiza nza rero umuceri wanjye nyuma y'ibyo ngibyo byose namara kuhoza rero neza abantu bajya barekaramo ngo se ngo wahogeje ntago nateka ibintu bitogeje ahubwo uvuga ngo mba nahogeje kare kuko kenshi njye nkunda kuhoza nkawumutsa namara kuwumutsa nkabona kuza kuwusuka mu biryo ariko ubungubu noneho reka nkoze mubireba kugira ngo reka dasi nabakire ubwo rero nkahita nsukamo wa muceri wanjye hano ngo murabibona uyu nguyu bawita umuceri w'amazi ndafata akamagi kamwe ni wa muceri urya rwose uyu nguyu ukirya n'iminwa niyo waba udakunda umuceri gute
icyambere ari umuceri mwiza, icya kabiri ukaba utetse neza. Hanyuma rero abakobwa bacu turi gushyingira muri iki gihe, usanga wenda bataragize umwanya, nashyiramo n'umunyu, akunyu gake. Umuceri ntabwo uba ushaka umunyu mwinshi, ushyiramo akunyu gake pe, kuko iyo ushyizemo umunyu mwinshi uhita ukora uri umuceri ukora umunyu cyane. Basi nibyo navugaga abakobwa bacu, ni ukuri ntimuzadusebye, ntihazagira umukobwa utaha cyangwa se ngo agire ikibazo apfa n'umugabo cyerekeranye no guteka. Mujye mufungura Umurimbo TV, mwige guteka kandi mu buryo buri simple, butagoranye, bitabasaba ibintu bihenze. Dore ubuyu ni umuceri, karoti, imiteja, simbambiri, umunyu n'agatungurusumu gake cyangwa utabo wakabonye ukakihorera, ubundi ugashyiramo ibitunguru. Buri bitunguru ni byiza, bituma ibiryo bigira gu cyane nziza kandi bifite n'intungamubiri muri make. Hano ukuntu umuceri uri gutogota neza, ugatogota hose. Mwa bantu mwe mutazi guteka umuceri cyangwa se muwuzi ariko ugasanga rimwe na rimwe mwawutetse ukumva ngo umuceri wahiye uruhande rumwe, umuntu yajya kurya akajya yumva harimo uhiye n'udahiye, harimo uwahiye cyane, harimo noneho n'umubisi. Ikintu kibitera akenshi usanga abantu iyo batetse batita kureba uburyo inkono iri kugenda ishya. Iyo uri guteka ureba ko inkono iri kugenda itogota ahantu hose. Nk'ubu ngubu urabona ko umuceri uri kubira ahantu hose, ukabyitaho ibyo bintu ukabireba. Sawa sawa. Akandi kantu ntakibagirwa kubabwira, nubona njye natetse ukabona natetse amavuta menshi, ujye umenya ko njye ubwo njye ndayakunda cyangwa se niyo kantite yanjye nkoresha, kubera ko ari byo nshaka nk'amahitamo yanjye. Wowe uzayagabanya nubishaka. Nubona natetse make, wowe nubishaka uzayongera. Nubona umunyu nashyizemo muke, wowe uzabishaka wongere. Kuko buriya ibyo ubona ndi guteka hano bitandukanye n'ibyo uzateka iwawe. Njye niba ndi guteka inusu y'umuceri, wowe uri guteka ikiro cy'umuceri cyangwa ibiro bibiri, ntabwo uri bushyiremo ibyo ari byo byose. Urugero rw'ibintu nakoresheje ntabwo ruhwanye n'ibyawe wowe, bitewe n'ibyo ugiye guteka. Mujye munyumva neza, ntihakagire umuntu uza ngo avuge ngo ariko nguteka amavuta menshi, ngo ariko nguteka umunyu mwinshi, ngo ariko nguteka isukari nyinshi. No, njyewe nyir'ubwite uri kubikora mba nzi ibyo ndi gukora ko ari byo binyuze uburyo bwanjye. Ushobora kubihindura nta kintu bitwaye, icya mbere ni uko njye mba nakwigishije uburyo wagenda ubikurikiranya. Murakoze cyane, reka dukomeze duteke kugera uno muceri uhiye. Aha, bakunzi bacu rero, ngira ngo murawubona wa muceri wacu, umuceri w'amazi twatetse, uwo twita uwamazi. Mu by'ukuri uyu muceri ndabona wahiye. Wahiye neza, urahumura, ngira ngo ahari wenda harabura ko kumuka gatoya gusa, ariko nabwo haracyaburamo akantu gato gato cyane kugira ngo wumuke gato cyane. Ariko kundi wenda umuceri tuba dushaka kuba ari wa muceri wibara, ngira ngo murabibona ko haburaho gatoya. Ariko rero ubu umuceri ntibyabuza urya kuwurya, urabona ko ni umuceri mwiza cyane. Kameramana bazumingire, urabona ko rwose wahiye neza kandi urasa neza. Ahasigaye rero
Byonyine ukuntu humura kandi nta birungo twashyizemo ibitunguru niba mo byibuka dushyiramo imiteja dushyiramo karoti dushyiramo umunyu dushyiramo na kasimba mbiri gake gusa ko kugira ngo umuceri wacu uze kuguza ufite akandi gakureri keza kajyanye neza neza na za mboga zacu twashyizemo ubu rero hano rwose uri na wa muntu udafite umwanya wo guteka imboga ukaba ufite agasosi gusa uhita ushyiraho ubundi hasigaye ukarya ukaryoherwa nuko nguku rero murabona ko nta bigoye bakunzi bacu mujye muteka muteke neza murye neza ibintu byoroshye kandi rwose bitagoye imiteja ntabwo ihenda karoti ntabwo zihenda umuceri w'ubu ugomba kuwurya uko byagenda kose nyine ni ikiryo uba wateguye ariko noneho hakazamo n'utwo tuntu two kuwuryoshya no kuwurunga no kugira ngo uburyane apeti kandi wuzuyemo intungamubiri turabakunda cyane rero dukomeze turyoherwe dukomeze twigane guteka kandi dukomeze dutere imbere dukomeze twubake umuryango mwiza twubahana dukundana duha abana bacu ibiryo byiza tubongereraho uburere bwiza kugira ngo ejo n'ejo bundi igihugu kizabe gifite abantu beza abantu bafite mu mutwe heza basirimutse kandi bakora ibintu bijyanye n'igihe tugezemo murakoze cyane.